Aha nanjye kubasuhuza ndi Olivier Ngabire ku ikoranabuhanga.com. Uyu munsi nkabanje kwereka uburyo ushobora kuinstala WordPress. WordPress ni CMS nayo ikora ama website, ama blog. WordPress ikaba ari imwe muri CMS ziri popular ubu ngubu zigezweho abantu benshi bari gukoresha. Hari ama website menshi menshi, ama blog menshi yagiye akorwa na WordPress ubu ngubu tuvugana ku isi. Ikaba ifite community irimo abantu benshi, abayuza benshi bashobora kugufasha. Yeah, WordPress kandi nkaba mbibutsa ko ari free sample safely, ama template yabo abari free amenshi, ama module abari free. No kuvuga nimushaka module ya gallery, nimushaka plugin ya gallery, nimushaka slideshow, nimushaka ifunga ya PDF, ibyo byose urabibona kandi urumva ko ari byo bigize website yawe, ukayikora ukayirangiza n'amafaranga utakaje wicaye ku mashine yawe. Icyo bigusaba ari internet gusa, nta kindi. So urumva ko nayo ni nziza kandi ikabikorana n'amablog cyangwa ama website asa neza. Urebye nk'aya ngaya ni ama website amwe n'amwe asa neza, nababoneye hafi yakozwe muri WordPress. So uramutse nawe urebye hano kuri website yabo, ushobora kubona ama website menshi cyane, ama blog menshi cyane, n'abantu bakomeye yagiye akorwa muri WordPress. So kugira ngo iteshaje rero ni ukuza kuri link yabo kuri wordpress.org, ku rubuga rwabo rwa internet, ukiyagera uhita ubona bakoretse WordPress ya nyuma igezweho version hano bari kutwereka 3.7. So warangiza ukayikirikaho ukahita bakubwira ngo utesharisha biteye zip, hari zip, hari andi ma format. So ugahitamo iyo ushaka cyangwa ugakanda download ugahita haza format iri default, urabona ko haje zip format. Iyo umaze gutesharisha WordPress, ikintu ukora ni ukuza ukaza kuri mashine yawe ugafungura example control panel, ukaza ugastartinga Apache na ma SQL ukabifungura bigatangira bikaraninga nkuko nabibigishije muri video yanjye ibanza mbere, kuko bwa kuinstalla local server kuri machine yawe ko utaribonye basuri bakandikamo uko wakuinstalla local server ku machine bakahita babona video. Noneho iyo imaze kuraninga uhituza gafata muri download yawe ya WordPress imaze kuzura ngiye ukay extractinga. So iyo imaze kuba extracted uraza ukayifata ukayikopia cyangwa se ukayikatinga, kuko hano nta kintu biba bikibuza cyane, ukaza ukayishyira muri ako disk se zamp htdocs ugapestingamo hano, kuko iyi ngiyi htdocs kuba bakurikiye izindi video zanjye niho nababwiye muzajya mushyira ibintu mushaka ko biraninga, ni nka root server, donc root directory ya server yawe. So ukaza umaze kuyikopiyamo ukayihita izina ushaka, ikorohere ku gukora ikoranabuhanga WordPress, niko ngiye nyise kugira ngo bintandukanyirize na ifite n'indi bita ikoranabuhanga Joomla, ushatse we wahita izina ryawe cyangwa ukahita ukundi kuntu ushaka. So, iyo umaze gukora ibyo ngibyo uhituza ibi ngibi bivuyemo, ukaza ugafungura browser yawe ukaza ugashyiramo ijambo localhost. So nuko ukinjira muri example noneho ukahituza muri php my admin PHP my admin, iki nicyo kudufasha ni ugukora database. Database y'iki izajya ijyamo amadone y'iriya website ya WordPress, ukaza ugakanda hano handitse database, noneho hano handitse create a database, ukaza ugashyiramo izina ushaka ryinshyiramo WordPress kugira ngo binyorohere, we washyiramo izina ryawe, washyiramo iry'undi muhanzi, washyiramo irya website yawe tubwe Kigali, washyiramo Rwanda rwiza, ibyo ushaka byose. So warangiza gukora database yawe umaze kuyibona hano maze ko yahageze ukayituza ugafungura nuza fenetire nshyashya ukandika localhost seho slash ukandika ikoranabuhanga WordPress. So iri zina ntabwo ibyo nanditse hano ari wowe uzajya wandika, kereka iriya foda yahariye nawe wayise gutya, ariko mu gihe utayise gutya wayise nka Kigali wandika localhost slash Kigali, nimba yise Rwanda wandika localhost slash Rwanda. Ngewe urabona ko nari nayise ikoranabuhanga WordPress, uko wabyanditse ni nako wongera kubyandika hariya. So wamara kubyandika ugakanda enter, noneho iyo uje ugakandamo hano handitse localhost slash ikoranabuhanga WordPress bahita baguha ino error, bakubwira ngo harabura ino bita wp config. Ino wp config file niyo idufasha gushyiramo database, gushyiramo username yacu ya database twa create mbibutse ko yitwaga WordPress. So kugira ngo ukomeze hano ugikanda ikoranabuhanga WordPress akaza ela bakubwira ko ino file itarimo, ntabwo bigoye cyane, ni ukuza nyine muri htdocs ni example. So ukaza ugafungura na website yawe ikoranabuhanga WordPress
ukaza ugafata ino file bita wp config kabanza ukakanda rename yitwa wp config sample aha akakantu k'inyuma ka sample konyine n'agatire gutya ukagasiba ugasigirana wp config noneho akadomo php warangiza ugakanda gutya urabona ko niko uyinstalla bwa mbere urangije kwimiminga ufata right click ukanda edit with notepad cyangwa notepad plus plus bitewe n'icyo ukoresha so niko nabari kugira inama yo gukoresha notepad plus plus ukanda edit with it so ukaza hano handitse ngo define db name ukaza hano handitse database name ugashyiraho ya database yacu twayise WordPress sindi namubyibuka neza nawe ukandika irindi zina wayise hatarimo espace yarimo espace ntabwo byakunda nta espace irimo kabishyiramo hano hagati so ukaba tuzana handitse username isanzwe ibari root kuko ni default bisanzwe nta espace bitari no mu nyuguti nkuru password ntayo ni ukuvuga iyo bavuze ngo ntayo ntabwo yavuze ko ushyiramo espace gutya habayemo wanditse ko password ari espace ebyiri ukaza ugasiba ntagire espace nimushyiramo kuko by default tujya kuinstalla iri example iza username ari root kaza nta database password ifite kereka ku bakoresha MacBook niho biza byose ari root root ariko kuri Windows biza by default gutya kereka babihinduye naha ukaza ukashyiramo ibyo ishaka so hano handitse host name uraza ukayicyamo local host kuko n'ubundi niyo tuba turi gukoresha akenshi bari local host ahantu henshi wanjiza ugakanda save ni ukuvuga tumaze guhuza ino file ya wp config yaburaga hano turaninga tukayihuza n'ino folder so tukahita dukanda refresh cyangwa enter noneho ikahita ireba nimba ibibona urabona ko bahise batubwira ngo okay byakunze bakakubwira site ukayituza ugatangira gukonfigura wandikamo ibyo wandikamo information iza website ya title ikoranabuhanga WordPress izo ni muzajya ukoresha kashyiramo admin ariko uramutse ugiye kubishyira online bino bya admin birahinduka ugashyiramo username ikomeye kuko admin abantu bose niyo batekereza cyane cyane urabona ko hano babivuga ko ishobora kujyamo n'imibare space ya underscore ushobora gukora username ikomeye gutya so password ugashyiramo password utajya wibagirwa kandi ikomeye so njye nsizemo hano iyo mbonye kuko ni kuri mashine nta muntu uzayinjiramo n'ubundi ariko online wandika password gikomeye kirimo ibi byose ifite byibura 7 characters uburebure bw'inyuguti zirindwi ikaba ifite inyuguti nini n'intoya ikaba ifite amagambo n'imibare ikaba ifite n'ibimenyetso so wandika ugashyiramo email contact at ikoranabuhanga.com ntabwo washyiramo email uzajya ukoresha kuri website yawe so allow search engine ukabireka gutya warangiza ukakanda install WordPress ubu ngubu uri kuyinstalla ugategereza so urabona ko bahita bakubwira WordPress has been installed so ni ukuvuga ngo buno birarangiye umaze kuyinstalla ikintu ushobora gukora bakubwiye admin password ni ya yindi wahisemo so kuyaccessinga ni ukuza ukandikamo localhost ugashyiraho slash ugashyiraho izina rya website yawe muri localhost twahise ikoranabuhanga WordPress nimba wahise Rwanda wibandika localhost Rwanda noneho ugakanda gutya enter noneho ukahita ubona website yawe ukuntu ubu ngubu isa urabona WordPress yanjye ni gutya isa hariho page imwe bita sample page ariyo akazaho na kuri home page akazaho n'inkuru imwe ya hello world ubu ngubu ni ukuntuza yacu imeze ni website yacu kugeza iki gihe nta kindi kintu turatangira gukora so iyo ushaka kuyaccessinga muri admin ho uraza ukandika localhost ukandika izina slash ugashyiraho izina rya website yawe ugashyiraho slash noneho ugashyiraho wp ugashyiraho agatire kano ukandika admin ukanda enter ni gutya rero ushobora kuyaccessinga admin page ya website yawe so ibi ngibi rero nabyo bakaba bashobora kubihindura kuko abantu benshi iyo bazi gukoresha WordPress bashobora kubimenya byoroshye cyane noneho bakaza bagashyiramo iriya login wp admin nyine biriya byo hejuru bagahita bajya kuri page yawe nk'uko ubibona hano so bakaba bashobora kuguhakinga byoroshye bakinira kuri login page yawe so niyo mpamvu tuziga ukuntu ushobora kuyihindura so iyo ugeze hano tuzugashyiramo username yawe wakoresheje ugashyiramo na password yawe kwinjira muri administrator
So imaze gushyiramo administrator ubugezemo hano muri admin yawe uvuye muri front end uje muri back end muri administrator. So abana hano hari ibintu byinshi ukora, hari ama page, hari ama post, media n'ibiki, ariko ibindi bintu muri video izakurikiraho nzabasobanura neza. So urumva ko byose ushobora gukanda hano ukongera ukareba ya website yawe ukuntu imeze, cyangwa se ukaza ushaka kuyivamo urabona ko tuangiye gukora ibyo tugera twageze muri admin ukaza hano handitse admin ugakirikaho ugakanda log out ukavamo nyine bisanzwe ubwo urangije gukora ugiye mu administrator ugatangira akazi kawe. Uyu munsi mberetse uko mwinstalla WordPress kuri mashine yanyu mukoresheje example mukoresha na WordPress package mba mwatebesharije. Muri video itaha nzabereka interface yabo nibigishe mumenye buri kimwe mu imbere gikora iki. Asigaye dukomezanye yari Olivier Ngabire ku ikoranabuhanga.com nawe utaha.